agaseke k'amakuru y'umukarari gapfunduye muri uganda urukiko rwa kampala rwavuze ko ruzumva ubusabe bwo kurekura hatanzwe ngo hatere tunare herite umukunde hifashishijwe inyandiko kuko mu gihugu bitemewe ko abantu benshi bahura mu rwego rwo kwirinda korona vayirasi iki nyamakuru dayiri muhita cyane cyiho umusirikare mukuru ukurikiranwe ibyaha biri mu bugambanyi ku gihugu yavuze ko ari we wari utunze umuryango we ku buryo kumufunga bizatuma abana be barindwi n'umugore babaho nabi dayiri muhita yandika ko jenalite umukunde uri mu kiruhuko cy'izabukuru mu gisirikari butameze neza aramutse afunzwe ashobora kugira ingorane mu buroko yataye muri yombi nyuma y'iminsi mike atangaje ko azahangana na museveni mu matora ategerejwe mu gihugu umwaka utaha jenerali tumukunda ufite nyamasaha n'umugore wa perezida museveni yabaye hafi mu butegetsi igihe kitari gito ndetse mu minsi ishize yari minisitiri w'umutekano mu gihugu arashinjwa kandi gutunga intwaro mu buryo bunyuranije n'amategeko hagati ariko kandi umujyanama wa perezida we yari museveni mu bikorwa bidasanzwe akaba n'umuhungu we leta na jenerali muhuzi kayinirugabayibasira ikinyamakuru deni yuvijoni

mu bintu byose nta muntu wakwgireranye nacyo iyi nkuru yakuwe mu bindi binyamakuru mpuzamahanga the new vision ikinyamakuru kirimo ukwaha k'ubutegetsi bwa uganda cyagaragaje ko amahanga ashimu ko u rwanda rwafashe ingamba ntayigayizwa mu gukumira ikwirakwizwa ry'icyo cyorezo nararanganyije amaso muri tanzaniya abanyamakuru bashyize amakaramu ku mapuro barandika banze ko umutegedisi mukuru mu gihugu john paul magufuri yasabye abaturage b'iki gihugu kudatinya kujya gusenga nk'uko mu nsengero ariho hari umutinya w'icyorezo cya corona virusi bwana magufuri urwaye umunsi mukiriya uziyamutagative paul mu mujyi wa dodoma yasabye abanyatanzaniya kutagira ubwoba perezida magufuri yabwiye abitabiriye iyo misego corona virusi idakwiye kuba intandaro yo kwibagirwa imana bityo yamagarira abakirisitu n'abizeriho mu yandi madini gusaba imana ku buri indakiriya cyorezo aho kureka ngo satana tegeke inkuru ya bisigaragaza ko byavuzwe na bwana magufuri bamwe bagaragaje ko ari ugushyira igihugu mu kaga kuko hari aho byagaragaye ko nyuma y'amahuriro y'abantu benshi korona virusi ihita yiyongera ibi byabonetse cyane nk'ibyo nka senegali na malezia aho hari abirenganyije amabwiriza ahuza amakuraniro y'abasenga nyuma imibare y'abanduye igahita yongera ku buryo bugaragara hari abandi ariko kandi bayibonye ko ibyatangajwe n’umutegetsi mukuru mu gihugu bifite akamaro mu kwizera masengeso kurwanya nwanyayokuwanya bwana magufura abwira abaturage ko nubwo bakomeza amateraniro y'abasenga ariko kandi bakwiye gukurikiza amabwiriza yose yo kwirinda nk'uko bitangazwa n'ibiro by'umukuru w'igihugu muri tanzaniya hagati abadepite mu ishyaka ca dema bashinjwaga gusuzugura abacungagereza ndetse no kwangiza ibikorwa remezo bya gereza asegereya bagejwe mu rukiko bashinjwa ibindi byaha birindwi ikinyamakuru umwana yinshi cyanezw abadepite barimarimamude baregwa ko ubwo bari bafungiye muri iyo gereza batutse umushungagereza ndetse bajya gutaha bagasigabisha urugi rwayo nasimbukiye muri kenya abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika banswi ibiro by'umutegetsi mukuru mu gihugu byigaramye urukuta rwa twita rwatwambutsaga ubutumwa mu izina rya perezida Kinyeta kinyata ikiyemakuru desitari cyane cy'umukuru w'ibiro bya perezida kinyata yavuze ko iyo twita batayizi ku umwaka w'irenze kinyata adakoreshe bene mu bwoko bw'itumanaho mu mazina ye uwo muntu utaramenyekanye yari afite abamukurikira bageze ku bihumbi birenga cumi na bitandatu. ariko bimaze kumenyekana sigaranye abantu haberwa muri magana ane gusa icyatumye abantu babyitaho no kwisobanura mpamvu ry'urwo rukuta hagaragaraho amagambo ya magana na ruswa asa neza neza n'ayatumye iyo akeneye atayakoreshaga ifunguye umwaka ushize icyo gihe byavuze ko yaba aracyuriraga ikiyongera cye uriya muruto ubu hatangiye guhirwa bukware umuntu waba warahinduye iyo twita mu izina rya perezida kenyatta agaseke k'amakuru mu karere gapfundikiriye muri congo k'inshatsi abanyamakuru bakojeje muri murino barandika banditse kuri ucyiko ruseza imanza ik'inshasa rwakatira igifungo cy'imyaka itanu y'imirimo y'agahato wahoze ari minisitiri w'ubuzima dogiteri oru Ilunga. uyahoze mu butegetsi bwa joseph kabiriramijwe ibyaha birimo kunyereza umutungo wari ugenewe guhangana n'icyorezo cya ebola bwana irunganishijwe kandi kumara imyaka itanu nta burenganzira na n'abukira mu gihugu nk'uko radiyo kapi bitangaza bwana ore irunga yeguye ku mirimo y'umwaka ushize ngo kuko nta buryo imirimo y'agahati mu buzwi muri congo kinshasa kuri ubu ngubu radiyo kapi yavuze ko uyahoze ari umutegetsi bivuze ko azafungwa iyo myaka itanu muri gereza ubundi akazamara indi myaka itanu atemerewe kuba yatora cyangwa se ngo atorwe mu gihugu